This is what happened on The Secret. Bize kuran divorce gel mi mogli wa. Hi, call me Linda. Honestly, I don't like you. Ahubwo nyibwirira makuru ya musaza wanje nitahire. Nise waje gusemba azibyo gusa. Shade nange sinzi mpamvu ndape. Yego nyine nitwaje ko nje kugusaba imbabazi. Akumenye nashakaga no kukubona. Mama Deli. Nasubiye mtete. Cyane rwose ni ngiye, nandi mumbaza nti kuko ubuye hakeyemo. Wahora ni iki ko naramukiye mu turimo twinshi. Hanyuma naha nkibagirwa ko hakeneye akeyo. Mwiriwe ariko. Mwiriwe ariko. Reka njye mbonye isatano zigeze sindabanyihakubuye nabanabivuyemo. Uretse ko nubundi njye nta nabashitsi nigirira. Ariko ntugakabye wa mwana we. Hari umuntu utumizaho abashyitsi koko baza batunguranye. Yewe, twereyo ntitubagira. Ko nari nka umudugudu wose se wiyumvamo. Burya wowe ukwiye no gukora isuku buri kanya. Haverekeraho mutete. Ibyo byo no mukanya ndaba mfite umushyitsi da. Ngaho, ntabivuga. Nari niturije mvuga ngo naha ndaba mpakubura cyangwa nzahazindukira ejo mbere yuko nkora utundi turimo. Singiye kumva numva ngo makobwa ari mu nzira ze. Ye? Ubwo tumaze kuvugana kuri bya byuma byabo. Ngaho. None se mama Deli, ko wa makobwa aje kare habaye iki kibazo? Naba nkubeshye nanjye sinzi ikimubayeho ku buryo yaba amaze iminsi mike akabagarutse. Yewe buriya ntiwamenye. Ubwo se ndarinda mvuga uko nguko. Nge sinagiye kubona nkabone ejo gateta ngo yatananiguje. Gatete sarino? Yewe, arino rwose ejo nagiye kubona mbona nguye. Nkaba ntarigeze mbumubona aza kunsuhuza abadi. Kari agahungura? Yaje mu ijoro mama Deli wikabye arabaza kugusuhuza. Araho se byibuze? Yewe, araho. Nabonye urebeye inyuma akomeye da. Sha nubwo kigara abantu bayijyamo bagahinduka ariko nabonye umusaza wanjye akomeye nta kibazo urebeye inyuma yewe nabonye yarazanye nibunerega ariko ubu nge narumiwe koko ngo yazanye iki none suragira ngo mvuge ko nabonye biri wacu yabyibushye wa mukecuru we sha mutete gira uvane ikuburire ariko mutete ubwire mama wawe uti nidushaka tujye twicara dushimiye mu ijuru Tuyishimire kuko abana bacu nibuze batameze nk'aba babyeyi duturanye ko abana babo bameze. Niyo gushimwa mama Deli, niyo gushimwa pe. Urabona nkuri ya musore wa Viseni uburyo yagize gereza icyumba cye cya kabiri kubera kutuzengereza aho ratwiba. Ni ukuri yumve ko muyishimye pe. Njye na Gatete na Deli se yo yatumye tubabo turi bubu ngubu. Nubwo njye mbona nta gihinduka. Havese kandi. Sha nubwo makobwa wanjye agira udufuti ariko ntabwo ameze nk'abinahanga Thank you.
iki? Na, na. Ibi ntago byaba bibaho. Umugabo w'imyaka 49 yafashwe ari mu nzu aryamanye n'umwana w'umukobwa w'imyaka 14. Abereye nyirarume ari kumusa. Yampaye nka data. Ibi ntago imyaka 14? Pray. Pray no kuri ku Imana wagabo nabwenge. Prince. Turumureza ari no kuri ku Imana. Niko pre. Ubona wagabo mugira ubwenge cyangwa ntabwo. Ni guturuga rw'imyaka 49 rwifata. Nta nisone rukaryamana n'akana k'imyaka 14. Ubwo nkongo haratane na Satani koko. Urandeba ndabikise nagarewe ndi kubaza. Nkubwo mama umva mufite ubwenge cyangwa barabwonze. Ahubwo barabaroze. Kuko cyumvikana nabwenge mama mufite. Ariko tesi. Ninde mwana w'imyaka 14 naryamanye nawe koko. Bamaze niba atari wowe ariko nawe ubarwa nk'umugabo. Iriya nkuru irambabaje ku buryo utabyumva. Kusimana sinari nzi ko ibintu nka biri ubundi bikinabaho. Tesi, ibyo nero biracyabaho kandi cyane. Kandi hari ikintu dukora bizarangira bibaye ingeso. Usanga turi kuramo bashiki bacu, tubanduramo indwara nka za sida. Abantu usanga bari kuvanamo kwiheba kwinshi gutandukanye. Akusumbuka, ni gute umuntu ifata agakora ibintu nka biriya koko? Ubu ntitwageze mu meruka si tubimenye. Tese sinzaba narahumbwira impamvu abantu bakora ibyo bintu. Gusa icyambere ni uko bamaze gutuba umuntu, bamaze kuba ibigoryi by'Imana bidatekereza, noneho nyuma ye bamaze kubafata bitwaza akarere ryawe bateye. Akararira ahandi yo mvuna muheto. Gusa ndababaye mu buzima. Ndabibona ariko ntagabaga twese batishyura mu gatabo kamwe kuriye. Uzi ko ushunuka nkagira ngo hari uhari kandi ntawe. Wallahi utawe uje umeze kuriye. Nagusuka icyo nzafata cyose mu ntoki. Zibarasta. Karibu mako. Mama. Mbabarira mba nibagiwe. Karibu karibu bakobwa banje. Mano. Hobe. Rama. Rama. Uma kurisa. Neza. Warakuze. Bura se narakuze cyane ukomeroka cye. Yego nibyo warakuze nyabo. Hanyuma se yaragutse ubu. Umva mbese. Hanyuma se ngiye kutansuhuje deri. Ndatemba bara nukuri nagote mukuri abarandi bagiye. Wari wagoswe nyine. Uraho deri. Uraho neza. Hee. Mukuri mbara nagakora kugusuzugura. Uraho urakomeye se wowe. Yewe deri ndaho byikigira. Sanda ngwino twigereye mu nzu mwana. Aba ubihore. Ben. Kigara wose mumeze Baba. Yewe. Kigali ni nziza n'ukuri. Mutete. Yego Mari. Uratse kugenda he? Ugenze gute se Mari? Use ndabigira nte bande. Urandebera ibyo kari agakobwa kankoreye nyawo? Gakoze iki se ko nasobanukiwe neza Mari? Niriwe nigaragura hano muri iyi mbuga nzi yuko umukobwa ari buze wenyine. None ngiye kubona mbonazanye n'undi mwana mugenzi we babana i Kigali. Atigeze ambwira kandi nta n'ikintu na kimwe afite. None se ushatse kuvuga ko utaruzi ko ari buzane n'uriya mukobwa? Si byo se maze kukubwira? Ubiyo kaza kumbwira kare ntagomba nagiye kwa butoyi nkikopesha y'akanusu bakaba bagize icyo bansangana. Yesu we, ubusura bigenze ute nyabo. Ariko haracyari kare wajye ukareba ko yakaguha. Ikibazo nuko ari ku cyumweru.
Shari kangende ndaca no mu gikare maze ngaho mama yewe ndebe ko hari cyo ngaho nyaruka Sara. Bugakire kare beta gusubiza bitaratinda. Aya turagumana. Sara nubgambe nuganyuma ngiye kubaza iki kibazo. Kiye. Urishwa neza kugiye kuguma hano cyangwa uko narekare mbikubwira. Nu indura intekerezo umbwira hakiri kare dore beta agiye gusubirayo muzamukana. Shadari nakubeshye ndi kumva mfite ubwoba kandi akanya gato mumva nasubirayo. Ako nanone ndumva ko ntacyo twaba dukoze ko nimba hari ikintu nkeneye ni uko ndi hano. Ahantu nashobora kuba nahura na mama Rupini. Kurabizi ko mpuye nawe nshobora gushiduka nsubiye mu bihe nari ndimo. Rero nafashe umwanzuro ndaguma hano. Sawa rero. Nagyanga ejo utazabundiraho ngo urashaka gutaha. Sundi n'ubwa mbere ejo mu cyaro. N'ubwa mbere. Okay. Akura bizi ki natandukanye n'i Kigali. Hano urya wakoze. Akoze abantu batangiye kunyihaburishwa. Kumwe useke ngende kugucira ku mayange. Sawa nyine. Kandi beta cyaje mu modoka. Ego ni harahubwo reka nge kumureba. Sawa nanjye ndaje. Sebyibuze yo injuru gasuza na Marita. Eh koko. Usubwo nari kumusuza mubwira ngo iki? Ngo saba uruvuga iki? Kavuga ko uri umusore umukobwa wakunda. Ah, ukora tangiye kamure. Hangi ikise kandi. Ahubwo nyine nari nje hano kugira ngo ushime kandi umve ko mbikwiye ku mutima. Angaba wadufashije cyane. Ariko nari ubwo muri aha mahoro. Ahubwo niba nabaza kwayi wayi ikise kandi kubera iki witanze bingana gutya ko dadifite bitagoranye ukemerwa ku rugendo rungana gutya kandi uzi neza ibintu twagukoze njyewe se ntabyo nabakoze si kujyumbwira ariko nyine mba narebye hasanga nta mpamvu yo gukomeza duhangana kandi nyine ibyo byose twakabishyize inyuma tukikomereza imbere. Cyangwa nayo harakane kudutegurira. Erega dore uwo mutima niwo wugira gusa. Naho ubundi kuba rifti, ibyo ngibyo nta birenze. Erega n'ubundi uracyamfiteho ububasha. Mfiteho ububasha gute se? Cyagiye umbwira ko nkunda bitari uburyarya nubwo yego ntabyemeye byakomeje kunzenguruka mu mutwe nza gusanga burya nyine ntarabashije kukubikora mu burundu reka dari ni wowe mukobwa wenyine nakunze ntamubeshye mu mutima wanjye wose kambwire saranda za gusezera no kunyorere kubera iki akubeshya nsigaye numva mfite isoni zo kuvuga ahantu saranda ari kumutinya
uyu mwana ntarangizwa n'iki. Umwana utangiye kujya agenda karara hanze atanabimbwiye. Ibintu biharaje izi ngeso yadukanye ngomba kuzimuvanamo. Ibi ntabwo ari byo. Ubundi mbere ko atashobora kugenda ngo arara ahantu azi neza ko ndi hano. Ce o să nu cutare cu vuga franz. Fac să cred, o că el un video ce o să mă zic cum mă gândeam, nu are să vină nimeni mai avea. Cred, nu a gona bianz, nu coint, mama gări, vindi, nu bia gura, nu a bia ni vindi, ai co, a bia naz. Ok, ok. Nu, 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 I'll put you on my schedule, possibly next week. I'll let you know. Yeah, I'll mark it somewhere, I promise. You're welcome. Mana ko narinzi ko Darice namwikuyemo ku cyari ku myangaruka mu mutwe. Aya. Ntabwo wabimura mana rwose. Aho urabizi aho byari bingeze. Berte uracyara kandi imodoka yawe ntayo ihari. Nari nzi ko wagiye mu kazi. Harya warahiye ngo ntabwo uzigera umuvuga. Ako nyumvira nk'ibintu ugaruye noneho. Ako ubundi kubera icyo umuhisha Beti. Ukubera iki? Si ubundi baracyari ikibazo. Ko mba nangira ngo ni ibintu byarangiye, mba naratangiye no kwakira ko mubinyangira mwandetse koko. Ako ubona ukuntu warampemukiye mwana. Ese ubona nabibona cyangwa ngira ngo nge ntangaruka byangizeho. Izihe ngaruka se? Ngo izihe? Berthe, nge nawe kera twe tumeze nk'impanga. Turi inshuti magara, umbwira buri kimwe cyose nanjye nkubwira buri kimwe cyose. Berthe, you are my brother, but on top of that you are my best friend. Ariko se ubu biracyahari, ko wandakariye wagira ngo nishe umuntu. Ako Beti, icyiza no gukina byibuka. Ngaho noneho, tekereza, unishyire mu cyimbo cyanjye. Reba kubonanga agashiki kawe. Wakundaga bya hatari. Wafataga nk'akantu k'akamarayika kadashobora gukora ikosa habe na ritoya. Karifashe kagize gatya karagiye, bagateye inda. Noneho aho wari sunabyica rimwe, uhita ufunga umutwe wawe wanga no kutubwira uwayiguteye. Wararebye ubona byo ngibyo ndi buze kubyihanganira bikomeza uko byari biri. Bertin, ndabizi neza ko nagutengushye. Yewe nawe nakubashe ndabizi. Ariko ujye umenya ko ndi umuntu kandi umuntu arakosa. Gusa murangusaba imbabazi sinzi igihe uzambabarira.
aima inda guteye inda Berthe impamvu ubona papa ntababwira uwanteye inda nuko nzi uko mwiyumva none iyo bigeze kuri njye muhita muha abasazi kwabwira uwanteye inda rero nuhenda mukamutera hejuru mukamwana mufungisha uretse ko ntanumva n'impamvu ushobora kurakara ibintu bimaze imyaka ibiri bavuze ngo nta gahunda ufite yo kuzambwira umuntu mwabyaranye Berthe nundi maze kumenyera kunyaga kwawe komeza unyange rero ahari yo mwije niyo izatuma wongera ukankunda ariko mu by'ukuri ntabwo nzigera nkubwira papa Brian wari we se ni ndamwe musanzwe muzi Jesus ubwo yaje kurega nyine uramuzi cyane inda nari nsanzwe muzi ariko ntaramubona kandi umbaza aho muzi kandi ntekereza kumubwira ko ntamwishimiye ari uburenganzira bwanjye Namaze yuza kuba udafungutwe ngo tuba twicara dupfa ibintu bimaze imyaka irenga ibiri bibaye Ejo telefone witariho. Tsanda njye ayo njye kujya muri biriya bihe. Mabiti abi shambaba rumbwe ko saranda muri kumwa nyimvira kandi umaze nkwamagaye ngira ngo mbwire ko ara ngaho ejo telefone yenda yamagara nakari kumfata gaho nyimvira use uko mana yanjye uyu mwana ndamenye yaraye shatse kumwe ko saranda yagiye akarara handi hano nta kintu yakubwi na telefone witariho Ndi kumva mfite ubwoba mane yanjye ubuse koko saranda niki cyaba cyamubayeho Uyo yewe uce kango bivuga gutyo saranda nta kintu yabaye kandi wigumya gutekereza gutyo Kandi ubone njye uri useka Oya Come here, Bonjour. Bonjour, Moka. Oh my God. Tu veux qu'on devienne ce côté? Moka. Nu cum e hoasă. Da, nu mi-e cam greu. Nu cum e. Ei, da, hot zici de Absolut, cred. Urmă, nu, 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 Thank you.
asking for.